Amadeni. Uyu nguyu, iyi plaque RH 500 600, aha turimo 5000. Njyandike RH KP W, aha turimo 400,000, kuba yaranyuze kuri Sofiya yambaye akadobo aho kwambara kasike. Plaque RH 414, turimo 144,325. Yanyuze kuri Sofiya ari kwirukanka yikoreye umufuka w'ibishyimbo. Ndabategereza ati muraza ko murasanga aha ngaha. Shaho we, buriya abamotari bazi ngo buriya ngo baragiye baturusha ubwenge da. Itonde, aho baca ndahazi. Baragiye baranjijisha, bazi ngo ubwo byarangiye ngiye kinyoteri mwe. Aha uretse ndamwereke. Aro ye, buriya ngewe mutagira ngo buriya nagiye gutegera mu muhanda wo hepfo. Buriya muri iyi minsi abamotari bigize abantu b'abanyabwenge bya hatari. Ubu ngubu nagiye gutegera mu gashyamba, nimwo basigaye baca, bahahinduye inzira nshyashya. Uri kugenda rwanda urugendo. Baramubwira, uri kumva? Utandeba nta cyangombwa na kimwe nigirira. Akaga kabaho. Wowe nta akaga ko ntabwo kabaho, nimba kanabaho ntabyo nzi, sibyo? Nta cyangombwa na kimwe nigirira, uri kumva? None nyuma yaho? Nyuma yaho gahunda ihari, uri kumva neza? Ubwo ngo amakuru bambwiye ko komando yicaye imbere aha ngaha, komando ngari imbere hano, uri kumva? Komando wa Sofiya. Sofiya? Oya, ntabwo ari Wese komando wa yaje Sofiya. Komando w'abatarafiki bose, b'abapolisi bose bo mu Rwanda, bambwiye ko yicaye hano imbere aha ngaha. Nta mituweli ngira, nta ndangamuntu, ntaki. Ubwo rero nituhagera nimba uraguruka. Ariko rero icyari kuba cyiza, twari gukataga gucisha Shorongi, uri kumva? Nkakata nkafata kaje vuba, nkafata Cyambwana, nkatirimuka, nkafata ahantu bita Ndagayago. None bigoreye naho ngiye. Eh? Bigoreye naho ngiye. Wanya nawe imbwa. Ubwo uri kumva utari igicucu? Komando nafata, bambwiye ngo imbunda bazicaginze, sibyo? Intwaro bazicaginze, uragira ngo agahanga bakarase bakamena igicucu. Uragenda cyane, ugenda. Mose tugende. Sawa. Iyo n'abamotari nawe turwanda. Ariko wamba we, reka nkubwire, umumotari ni urwandiko wanezara natakubwiye natakubwiye. Usi nyine tugende, ayo uri kunyereza ndayakata. Eh? Ndayakatamo. Ariko rero kamwereke neza, kumva? Ubu njyewe rero ubu naparika tukarwana, sibyo? Umwana wawe, reka nkubwire, njye afite agahinda. Komando yicaye mu muhanda, ari gutangira ibinyabiziga byose biri kunyuraho, sibyo? Nawe warangiza ukambwira ngo urankata, sibyo? Utambwira ngo kuba wambaye urugerero ngo sinakwicara mu muhanda ngo nkakuri gasura, sibyo? Ariko ufite amafaranga ntayumvise cyane. Munyoni, customer sit down, after them Usi we are tugende. going Yes. to the your home, yes. Yes. Yes, aha, sawa. Ubundi yo komanda wamusanze noneho sasa urishobora icyuma cye rwose kama muri no Ntacyo, wowe utari igicura, sibyo? Ariko rero mwaba muri ibintu bigiye gushoberana, sibyo? Ibihe bintu? Ibintu bigiye gushoberana, wowe wicaye wowe uri shoferi. Mbese haveho jya. Wowe uri shoferi, njye nimba ndikubwira ngo ducitse komando, sibyo? Ducitse komando, utari igicucu, reka nkubwire, utari ikizibu. Nimba twari tumucitse, twari twavuganye ko turajya hagati y'ibiti. None ugezeyo ute? Njye ndatwara. Eh? Njye ndi umutesi. Ewe data we, hajya wari utwaye ninde? Uyu mugabo ni muzima ra? Ndakubaza, ninde wari utwaye, ninde wari utwaye ikinyabiziga? Hmm? Ntabwo mbizi. Rero urumva, reka nkwereke. Ibintu si igitabo. Ndi kuvuga ngo aya mafaranga yawe, sibyo? Ndi kumbwira ngo amafaranga yawe noneho ntabwo ari wowe ndi kubaza. Mubigenza gute se? Ko nari nkubwiye ngo komando yaduteze, sibyo? Ntabwo nari kubwira ngo yadusigiye hariya hepfo komando. Ndi kukubwira ngo nta mituweli ngira. Yewe data we, subira kuri moto kugira ngo bagufatane icyaha. Noneho uri kumva? None se Gicucu, ndakubaza, ninde wari utwaye? Ninde ucitse komanda? Kumucitse ukaba uje hagati y'ibiti? Nyine ninde wari utwaye, ndakubaza, uje hano hagati y'ibiti? Ni wowe. Ninde wari utwaye hagera? None ninde? Nari ntwaye Nje nanga nde? amafaranga. Nari ntwaye nde? Nanga amafaranga nkanatwara. Nari ntwaye nde? Ubwo wari utwaye njye, niko twabivuga. Witwa nde? Witwa nde? Koboyi. Witwa ko inde? Koboyi. Hajya wari ugiye, tata we? Hajya wari ugiye? Nari njye arepfo mu Gasyata. Mu? Mu Gasyata. Vuga mu Kinyarwanda, komanya uko bigenda ugenda. Ko mpamvu zina njye arepfo mu mazi, ari abanywa amatabi menshi, ubwo ntabwo uri kubyumva kimwe. Banywa amatabi menshi? Ntamvugisha ubusa. Baranakubita. Ntuzamure umutwe, cyokora kubera uraba uri n'umurara, ntacyo baragutwara. Gira vuba vuba, wari ukunyereka. Ako si ubu kuko komanda gira. Ariko umuntu azajya ababwira ibintu muzane. Ngira gukwepa nawe kijibwe koko, mwana wa mwana yanjye. Ibintu mwitoza. Se byakugendekeye? Iyi moto ni wowe ugize, reka wumvire. Mu buhe Iyi buryo? moto tutaravugana na komanda, twageze ahangaha iyi moto ari nzima, none iyi moto yanze gutsimbuka ahangaha. Uraje uyihagitse mu biti. Ye, bose bari kugira ni kuri rya koni, bakabirinduka, bakabarakase, bakarenga ruguru. Buriya nagiye kubategereza, ndimo aho hagati, nzi ko barasangamo tu. Ye, ngeze sundi baraje barasangamo. We humura, mwebwe mucunge ku nguni zo hepfo, nanjye ndi haruguru, ndi gucunga ku nguni zo haruguru. Ariko iyo utari kwaguka wumva nta kibazo ufite. N'itabi unywa urigurira he? Bakizibwe we, ubundi ninde utwaye moto? Ntagukata vuba. Twasinze pe. Barabihinduye, baducamo hagati, bagaca mu biti hagati ngo batwihishe. Sawa sawa, ngereho mu kanya, bari mu bacungire aho ngaho. Sawa sawa. Aha. Kamanze ndeba baturimo amadeni. Aho se aho twari turira? Ariko se urangeza ujya Mwese ubwoko kujyamo 200. Ujya ubwo twari turi. Kujyamo 200. Ariko kutishongora sha, kutishongora. Ko twamucitse se, ndisongora iki? Iri tegeko rishyashya ryasohotse. Irihe? N'ubwiza ukuri, itegeko rishyashya ryasohotse, ni ukuvuga ngo iyo mumaze gucika ku bantu mugeze mu ishyamba sha, sibyo? Nuko. Kasike muramanyura. Mukakura. Murajugunya kasike rwose, kasike. Kuvuga biriya bintu Zambara. bya kasike si ibyo gushyushya mu mutwe? Byo gushyushya mu mutwe rwanya n'imbwa we, baba bacaginze, urebye ni agahanga barakamena, wikubita hasi. Aracyareba se ari Wikubita ubu? hasi, umutwe ukamanyuka ukagira ngo ni idegede. Ariko se wari se kunkanga? Ariko ndakubwiza ukuri, sibyo? Ntabwo uri shoferi, mwana w'amategeko ntabwo uyazi. Mbese ubu buryo Itegeko wize? rishyashya rakubwiye, sibyo? Iyo mugeze mu mashyamba, kasike ne Hanze. Oya, ni kwihuta mu iterambere. Mu Kasike ne, jya uvuga mu Cyongereza, kasike never, kasike ne Va. never, kasike ne Never. never, urarujugunya, ubwo ni uko. Manyu manyu basiru. Kamanyura komande, twabucitse nawe, iterambere. Ibintu wowe ndakwemera. Uriya ryewe. Ntuza nawe umuntu nahamagara. Nibura nuko ni umusare rwose, sibyo? Wewe Iyo abakomando tumaze kubacika, bataratu kubacika, tukagera mu ishyamba, sibyo? Kasike ne never. Tubitekesha motari Nyanza ni akanogo bateze utunogo ngo tujye tuza ngo twikubite ngo twivumburemo ngo pa, ngo bahite badusoma mwa. Bagusamisha iki? Hari umuntu uri hano. Bari gucukura utunogo nkanga sa neza. Uri umugenzi wa ntabyo. Noneho reka mubwire, sibyo? Tugiye gukata mu ishyamba, duce mu gishyitsi, tubirinduke, dufate hirya. Kwigoronza urukundo. Utanyuze aho ngaho komando niwagira iki? Utanyuze aho ngaho komando ntabwo wamucika. Aho kwajya nko kunjyana mu zindi nzira. Ariko muzika kijibye. Agacupa ndaje mubwira mu kanya sha. Niba ariko harimo Mukomere cyane. Iki? Wese namufana. Mukomere cyane niko sha. Umuvandimwe umeze gutya ba. Mukomere cyane. Twara twigendera nushaka umugore. Fasha sha, fasha urabizi tubiziranye, fasha izi document maze ndebe. Fasha naka gakaramu yandikire. Bigenze gute? Yandikire urebe uko wigenza. Iyandikire. Ariko ufite indangamuntu. Ufite na mituweli. Wewe banza wiyandikire kuko ntabwo mu mategeko y'u Rwanda moto zemerewe kuza guca hagati y'ibiti wese n'abagenzi. Reka iyi ni ingegera ntabwo ari umugenzi. Ariko twebwe ntabwo turi abagenzi. Uri umuki? Twari tuje gutembera muri ino shyamba. Igihe cyose wicaye kuri moto, shoferi atwaye niba ari na motari, uba uri umugenzi. Niyo yewe n'umufuka ni umugenzi biriya nuko utabizi. Urabeshya. Umufuka ni umugenzi se ni ikiremwamuntu. Umugenzi ko ari umuntu uhumeka. Uri guhangana n'itegeko. Uri guhangana n'itegeko. None se ugafanda ubwo wowe iyandikire. Banza wiyandikire ugende urebe ayo makosa yose wagiye ukora. Noneho ugende wihana. Ariko twebwe ibyangombwa tuba tubyujuje. Kasika tuba tuzambaye. Abagenzi twazibahaye bazambaye. Sibyo? Hari ibindi bintu ushaka kuvuga. Assurance ntabwo tuba tuzifite. Perime ntabwo tuba tuzifite. Sibyo? Hari ikindi kintu ushaka kuvugaho. Ariko sha na mituweli ntabwo tuba tuzifite. Nkubwire ukumva neza. Kuvuganira umuntu. Ceceka, tukamvuganira n'upande. Kamaze nkubwire buriya njye afande ntabwo nzi. Uyu waranzi kuva na kera, urikumva neza? Sinongere kumva uvuga inyuma aho ngaho, urikumva neza? Wowe sobanura, kuva agera bakora imihanda ya kaburimbo irimo n'ibyapa ngo mubone aho munyura, mukahakwepa mukaza mugaca hagati y'ibiti. Nende gucika komando, none komando musanze hagati y'ibiti bibiri. Ubwo ngubwo nta kundi nabigenza, inyana y'imbwa bagiye kurasa. Ubwo ni ukundi pe, kubita bwica. Nta kundi kubita bwica pe. Ubu uyu ni umuhanda, uyu muhanda waciyemo, uyu ni uw'abanyamaguru, n'uwa moto, n'uw'imodoka, n'uw'ibicuguti, n'uw'inka pe, n'uw'inka. Mwana wa mama, we nakukoma n'uw'inka fande. Itonde. Zana hano. Ngaho mwebwe ndabageraho nyuma, urukumva reka mere kuri moto. Manza ucane ikinyoteri ndebe. Reka sha, mu Rwanda nta kinyoteri tugira cyaka gutya. Reka da. Uzi ko ku itariki 15 aribwo twahinduye ibinyoteri bitacyaka ari umuhondo, bisigaye biri kwaka ari icyatsi. Ibyo bintu urabizi? Iryo tegeko ryagiyeho ryari? Kuko iyo itegeko ryagiyeho ko babicisha kuri radiyo, babicisha kuri Museke weya nako Soniteke. Bamara kubicisha kuri Soniteke bikikubita mu runana, bikamanuka bigafata muri Museke weya, bikazamuka muri tiyatire, urukumva bigahingukira muri radiyo Sophie. Ngewe nimara kukwandikira ayo makuru akatugeraho. Itonde, nimara kukwandikira amafaranga y'ikinyoteri, nugera hirya urasanga n'ubundi itegeko ryasubiyeho ikinyoteri kiri kwaka ari umuhondo. Itonde manze nkuhane kuko rubura nge nta mikino njya ngira. 15,000. So bari kumbwira ngo urare. Ziba. Wowe kuri umugenzi nakugeraho. 15 na message y'ijana yo kudekarara. Ukumva neza? Ubwo ni 15 n'ijana. Aya ngaya yo turatera. Iki ni ikinyoteri cy'imbere. Ngaho noneho cyane iby'inyuma sha. Ko biri kwaka ibyo ku ruhande rumwe mwa. Cyane ibyo ku ruhande zose, ku mpande zose. Ku mpande zose. Impande zose ntabwo byakunda. Uri gucana bigahindurana. Ubwo muri make y'ibi binyoteri byawe birasuzuguye. Oya ntabwo bigusuzuguye fande, ntabwo bigusuzuguye pe. Ndongeraho bibiri. Byiki? Ibi binyoteri byawe birasuzuguye. Aya nka data. Ibi binyoteri byawe birasuzuguye. We. 17 n'ijana, 17 n'ijana, 17 n'ijana. Genda ufate telefone ugende uteranya turebe ngo uranyishyura angahe. Nta n'isoni ufite, uri kuziganya nkande kandi ngiri kukwandikira. Teranya 17 n'ijana. 17 n'ijana. Okay. Aha, turebe. Uparika uri muri vitesse. Uparika uri muri vitesse. Vitesse zijya muri moto ari uko uri kugenda. Uri kumva neza? None ubu uri muri vitesse ya kangahe? Navuyemo, ntayirimo. Uyivanyemo ari ndikubwiye. Uyivanyemo ari ndikubwiye. Irimo. None uyisubijemo ari ndikubwiye. Uyisubijemo ari ndikubwiye. Si komanda ubimbwiye. Dore yavuyemo. Harimo vitesse ya rimwe, ubwo ndongeraho 1000. Vitesse ndangusanga muri nongeraho 1000. Kumva neza? 18 n'ijana. Bibaye 27 n'ijana. 27 n'ijana. Aha. Kuki ufite kona cyazira ikintu cy'igiti? Kuki ufite kona cyazira ikintu cy'igiti? Umuco nyarwanda. Umuco nyarwanda. Yanditseho ngo ikaze wacu. Ibi bintu ntabwo byemewe kuri moto. 7. 7 sha. Teranyaho 7. Teranyaho 7. Abaye angahe? Urashaka kurwana? Ambara kasike sha, ambara kandi nyamba. Ambara kasike tuze kubona ko twahinduye. Itonde. Kuko aya nayo ari mu mategeko araza kubahana. Kuva ryari kasike muzigendana mu ntoki mukagenda mwambaye. Ariko rero reka nkubwire nawe mugenzi. Ngemeruka no guhaye kasike ngo wambare. Kasike wahinduranyije ryari? Naguhaye kasike ngo wambare. Urebe ahantu wayitwaye pe. Mwokagira Imana mwe. Kristo Yesu akuzwe. None se niyo mugenzi wamuhaye ngo kasike ngo yambare, wowe kuyifite mu ntoki. Ako ngenda yambaye. Iri hehe? Yewe data we, kanda we, data we. Pe. Irasa. Irasa rwose. Ndakurasa. Mbese iyi ni kasike. Ndababwiye ngo. Afande. Njye ntabwo nari nzi ko ibi ari kasike. Wari uzi ko ari ibiki? Ibi ni ibisuperi bariramo. Ari umupira kimwe. Ibi ni ibisuperi bariramo. Urabizi? Nta kundi kuntu ufite amangahe shana? Ufite amangahe? Kari senkani. Pande senkani urayajya? Reka. Igiceri. Ako wajya umenya ko izuba ryatangiye kuva, senkani harimo amabuni 3 y'amazi. Njye mfitanye isano n'izuba ku buryo numvikana n'izuba se. Njye ibyo nshaka n'amafaranga twabaciye, aya mafaranga tugomba kuyongera mu mihanda yasenyutse, murimo gukata muza mu mashyamba. Ibyo tugomba kubyongeramo tukabona ukuntu tubagenza. Ayo ni amategeko abahana. Ubwo umaze kunjyamo ideni 30,000, 34. Kumva neza? Ubwo rero icyo ni ikibazo cya mbere cyari kivuyeho. Kasike byavuyeho, iby'imyoteri byavuyeho. Ikindi kibazo kimwe, ngiye kukubaza ikibazo nugisubiza amadeni yose nari nkwandikiye yose arahita avamo. Araba atari ibyangombwa. Itonde. Umaze imyaka ingahe utwara moto? Umaze imyaka ingahe utwara moto? Maze imyaka 96. Twahungutse ntwara. Nzi twibukiranye ndebe noneho. Twahungutse ntwara. Sibyo? 87 nahereye 87. 96. Turambitse tugeze 2025. Ntwara moto. Kandi ubwo calculator ubwo ni imyaka ingahe? Iyi kuva duhungutse. Kuva muhungutse. Arararara. Reka tubyihorere. Ndumva ko umaze imyaka myinshi utwara moto. Ikibazo kiragira ati ucyuzuza me bihita birangira bihwaniramo. Buri gihe iyo utwaye se uvugiriza abantu amahoni. Buri gihe iyo utwaye se uvugiriza abantu amahoni. Iyo bari mu muhanda. Iyo bari mu muhanda. None umuntu wavumbuye ihoni uramuzi? Umuntu wavumbuye ihoni uramuzi? Ni Kamari. Kamari wa hehe? Wo mu Buhinde. Bamwita Jean Bosco Kamari Timoteo Darius. Niwe wavumbuye ihoni. Niwe wavumbuye ihoni. Wabyize mu mateka. Abanyaserosovi, sibyo? Abanyaserosovi baza kuvuga ngo uri kunyumva neza. Sobanura. Ati ubwo tuvumbuye amahoni gagiye kujya mu Rwanda, nubwo ndi Timoteo ariko ndi umunyaserosovi. Umunyaserosovi. Niwe wavumbuye ihoni. Ihoni aza kuripima rikajya rigendera muri Bruto. Yego ye. Niwe wavumbuye ihoni. 0. 0 ntabwo ari. Kandi yari yabikora. Nanjye nubwo namukubajije simuzi. Ukumva neza? Yesu urukumva zero gute kandi wamubwiwe nande se nge namuzi? Ako ndamukubwiye. Nge ndafana. Ako ndamukubwiye. Ndamwemezwa n'iki? Muhamagara ufite nimero ze? Wapi zo mu Buhinde nazo ngiye. Sawa rero ni gute waba utamuzi se cyangwa ukambwira ko ari wavumbuye ihoni nta nimero zugira mu Buhinde wagiyeyo? Kujyayo nangahe? Oya reka nzi downloading. Reka nzi downloading. Reka njye kuri search. Reka njye kuri search. Ngemo kamera sha. Ibyo mubyihorere. Amategeko ari kubahana, urumva parika moto ku ruhande tuvugane. Niko sha, wowe uvuye hari ndikubwiye ngo uve sha. Wowe uvuye ngo ndikubwiye. Narindushye. Uruha gute? Tata we, icara kuri moto bakivuge. Niko sha, uruha ikimarara. Yewe ndavuga ngo niba ndi kubandikira, mama mugomba kuguma he. Fana Parika parika. aho ngaho sha, parika aho ngaho. Parika aho ngaho. Parika aho ngaho sha. Kamo bitare. Eh? Kamo. Niko. Muze muze muze. Muze muze muze. Eh, parika aho ngaho, parika aho ngaho. Ino kasike. Ambara. Kasike vanamo, urambara kasike wongeye kugutwara. Uri gutinda ariko. Amadokima Mwicara hasi, mwicara hasi, mwicara hasi. Mwicara hasi, mwicara. Papa fana. Icara hasi reka da. Icara hasi afana. Ya, oya. Mwagiye mwubaha. Mwagiye Muno mwubaha. batubwiye kwa muganga mu mitima batubwiye kwa muganga sibyo? Baratubwiye ngo hasi. kwicara hasi kirazira. Ntibibaho. C'est ça. Yaravuze ngo aje kongoboke ala wati tude ya sokwani kajanjali ala kavuna umuheto. Wize sha. Wize. Nizo mu Bushinwa rwose abantu bose Ha, ha. barazi. Indege yaraje urumva fatira aho ngaho hirya ngari. Indege yaraje baraterura barajyana babanaza gutyo nuko banigira kwiga mu Bushinwa nuko batujyanye gutyo baratujyana Ikweretse. barangije badushyira mu ishuri Kuva ryari itonde nkwereke, itonde nkwereke, itonde nkwereke. Kuva ryari umumotari atinyuka agaterura komanda akagenda kumutereka hariya ngo ari kumwereka ukuntu indege byagenze. Urabikoze. Ngaho noneho niba mwari mubaye indege mukaba mwiyemeje ko mungurukana mukangeza hariya mugende muri no guhinda muhinde nk'indege. Terura. Oya, ubwo mugiye kuntwara muri guhinda nk'indege. Muramutse mumenye akantu gakwasoma ko mwanyweye inzoga. Uretse manze ngashyire ku ruhande. Ubwo ngubwo ngo wifuza ko tugutwara mu Bushinwa kureba uwo muntu. Akuma gakwasoma ko mwanyweye inzoga ndakabitse. Ubu rero mugiye kuntwara nk'indege nkuko mumbwiye Iyi ko ngiyi Visa iri iki he? ngiki noneho sibyo kigiye kuba cya gihoro cya helicopter kiguma kikaraga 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 kikaraga. Fata sha, fata hano noneho fata n'amaguru, fata n'akaguru. Mugiye kundi umva umva mu rubuhe bwoko bw'indege. None se Mu niwe rubuhe bwoko uradutwara. bw'indege. Twebwe helicopter Helicopter. helicopter sha. Ubwo rero Mu magambo make bita akajugujugu. ngiye kumva Kajugujugu. umuhindo wa kajugujugu muntwaye, ubwo kajugujugu iri kugenda na cya gihoro kigenda kiri kwizunguza ubwo murango. Iwa igihoro cyangwa ngiki kirahari. Ubwo mugiye kuntembereza ino pariki ya Nyungwe ndi muri kajugujugu ngaho mugire. Mugire. Helicopter za 2025 by'ijana ntabwo zihinda. Ntabwo zihinda. Ni iz'umuriro. Iz'umuriro. Ntabwo zihinda. Za ibiro byo kujya bigwa byo kujya bigwa Basanze. baba za mazutu abaporofeseri batwara ubwo bashyizemo twa turinete Bagenda bagenda bareba hose bakaraga n'ibihoro. Reba ikindi kintu. Bari kugenda bari kugenda Ikindi ugakura na cya gihoro ukagenda ibintu byose biri kuvuga ukumva nuko nyine bikarangira. Ibi ngibi bya bindi bamurikaga imbere muri za zindi zanywaga inuza zanywaga mazutu yego shahire yego sha Uri kumena amaso. Yewe data we noneho Ibi ni ibiki? Nari ndi kukubwira uko byagenze. Ah, si ureba. Arega buriya utuntu twa polisi tuba Ubundi twihariye. utuntu twa polisi tuba twihariye. Reka tukwambike. Noneho bisaba kumuboha cyane. Ukabambika. Ukabambika. Iyi ntugire icyo ukora. Nuko muratinyuka mufata komanda muramuniga mumutera umunigo yewe nta n'isoni mufite. Ninde ubikoze? Mumwaka itoroshi ry'akazi. Ninde ubikoze? Rinete zimukuramo nta kibazo ufite murakurangatana. Twari turi kuvuga umupilote. Umupilote. Twakubwira ukuntu ibintu byagendaga mbere bari gukora izo ndege. None njye muri iyo ndege nari ndimo bari kuyikora. Oya reka nza nkwereke ukuntu iyo ndege utari uhari mwereke uko byagenze byose sibyo? Kubera ko hari ukuntu byagenze. Umva hari ukuntu twaje gusanga ba baseriveri harimo ibintu by'ibisambo sibyo? Noneho tuza mfasha hano nkwereke. Mushyirira hasi nkwereke ukuntu byagenze. Shyirira hasi pilot. Noneho kubera ko twendaga kumutwara mu Bushinwa. Ngo turi guhinda. Turi guhinda. Ngo n'imihoro. Ngo n'indege da. Indege Noneho wowe pilot mushyirira hasi nkwereke uko byagenze. Uri kujya? Uri kujya? Wowe. Umva. Shyira hasi pilot mwereke. Gira ariko. Nuko. Gira. Ariko twari Shyira inshuti. hasi ndaje. Bari inshuti. Twahindutse. Masha, garuka hano. Ah, noneho. Itonde, itonde. Itonde. Ubwo mwagumye kungaragura ndabihorera, buriya mugira ngo nge buriya twebwe mutazatubona gutya twakoze ikosi. Urukumva? Ubu nibwo mugiye kubona ngo ikosi twakoze ni bwoko ki. Urukumva neza? Sinari nabikubwiye. Hasi hano. Eh? Hasi hano. Hasi. Wewe, hasi. Umva, reka nkubwire, ryama hasi, sibyo? Wowe ntukagore komando, sibyo? Ryama hasi, sibyo? Gira Gute? vuba vuba. Gira komanda kikubwira ngo ryama hasi, sibyo? Uba ugomba guhita ubikora byihuse, sibyo? Niko sha. Eh? Wowe kutaryama utegereje iki? Murangambaniye. Wowe kutaryama utegereje iki? Ewe, Ndavuze ngo uyu nawe ndavuze ngo mwese hasi. Hasi. Ariko rero komando, ahubwo koma, reka nkwereke. Aho kugira ngo uhaguruka sha, haguruka nkurenganure sha, haguruka. Buriya komando kuva na kera wowe nari mbizi ko ibintu byose wowe uri umwami, gishyira gutya ugahita unagamo imbere gutya asigaye No. Ambara kasike. Ugende. Ambara kasike. Niko sha. Mubigenza gute? Eh? Mubigenza gute sha kuri kwambara kasike? Ariko rero Niko sha, niko sha. ariko rero Yewe. Yego. Ingoma imeze Ariko rero aha hari ikibazo ni ukukwimana oya none. Ore. Itonde, itonde. Uri gushaka iki mu mufuka? Ariko muri hari utuntu ushyizemo, sibyo? Hari utuntu ushyizemo ngo tugiye kugenda urabyanga, urabihakana. Ushyizemo uduki noneho? Ushyizemo uduki? Ushyizemo iyi kawa. Ikawa. Muri mu Ikawa Muri hari mu agapapuro ushyizemo gashushanyijeho ikawa n'agaseke kanditseho rya zina rya kera. Kuva ryari uza kubika mu mufuka wanjye? Eh? Kuva ryari uza kubika mu Kuva noneho ngaho muri iri segonda. Uza kubika mu mufuka wanjye? Buriya reka manze nkubwire. Kuma neza. Mutazajya munatumenyera. Wumvishe neza? Kandebe ayo makawa uri koherezamo hano. Aya makawa? Aya niyo makawa uri koherezamo hano? Iyi ngo pe. Zana andi. Zana andi makawa y'umutuku. Andi makawa? Zana andi makawa. Ntayo mfite. None ubu kumva ko njye naje kwicara hano muri iki gishyamba ubusa? Ntayo mfite pe, koma, ntayo mfite. Okay, muzi n'ikindi noneho. Niba amakawa nayo, urukumva? Nta kindi kintu mwumva mufite. Urukumva neza? Iyi moto ngiye kuyijyana kuri polisi bayifunge, urukumva neza? Namara kuyifunga noneho ngaruke none kandi nkabasanga. Sawa. Sawa. Ari twara pe. Sawa sha. Shibu. Twara. Mwese mwicara aha ngaha. Shibu. Mwicara aha ngaha. Twara igendere. Shibu. Iyi ubwo urayijyanye nyine, ikawa urayinyereje, moto Uratsirimuye. urayijyanye, kasi kuratsirimuye, urabirinduye pe. Ntabwo wama bino bintu ngo bizahurire, kuko Igende. Mu moto ndayijyanye. Iyi, Mbona kiriho. igendere. Twara. Mbona kiriho. Irimo. Dore nawe ngiyi. Akira. Mufate n'inkoni ndabakubitisha n'ingaruka. Sawa, ubwo turagutegereje, ubundi nyine zindi zigarike. Mufate n'umupira. Urambike. Oya, ariko. Igendere. Zana hano. N'uyu mupira nawe nzawuha umukozi wanjye uzajya wambara ari kwahira. Ubwo ngubwo rero ukuntu bigiye kugenda, uri kumva? Namwe ngiye kubafunga. Kandi uradusanga aha. Wowe uradusanga hano tugutegereje. Uradusanga. Uradusanga aha ngaha tugutegereje, hasigaye Nyerera. ugenda Ahubwo- ufunge ingegera ukubite ujyane. Ndabasanga. Uradusanga aha ngaha tugutegereje. Namwe wabajyana. Oya, nigende pe. Ubwo fungura iki kintu cyawe shawe, fungura ikintu cyawe. Ahubwo ukamubwira ibyiza. Urambwira ibiki? Urambwira ibiki? Ariko abajyanama babaho. Oya, inama z'ibiki? Genda. Inama z'ibiki? Inama z'ibiki shawe? Wakadusigiye icyo tukaza twibukira ko twari dufite. Oya, nagenda, ikawa arayimeze. Aratirimuye. Aratirimuye, aragiye. Ko kitari gufata shawe? Na moto gajyanye. Reka mwereke. Funga mwa. Uri kuniga wa. Genda pe, genda uwo rwose pe. Wihute. Isanzure. Ambwira ko uri kuniga. Eh? Uri kuniga. Cyo noneho. Okay. Noneho iki cyo kiba kijyana mu ntoki. Kuko mbonye n'umugenzi namugeza kuri sitasiyo bigahurira mu sibyo? Sawa. Ubwo rero sawa rero, ubwo ndabasanga aho. Nyaruka. Ambo. None se ubwo nayandi mufite ngo munyongere nyegerane, ari igihe sasi yaza gushiramo noneho Ahubwo se- munyongera kugura esasi. Ahubwo se. Ahubwo uwagufata videwo nimba udashoboye kugenda. Akira n'aya. Na document nanditsemo abandi sha. Izi se ni izawe? Ibi nibyo twazanye, akira. Nayo yagendana si 100 naryo rijyana. Asiga wowe ugende ubwo wisanzure uri gito. Ubwo rero ubwo mbaye rwumva n'ingaruka basanga aho ngaho. Sawa. Iyi moto yibeshye ikantura naza nkaguha yoko. Wowe zamura sitade gusa, asigaye ugende. Reka iserere. Sawa. Sawa. Igende. Ubu ni wowe ikibazo rero sasa. Cyagute. Bayitwaye utareba. Wasigaranye amadosiye. Wasigaranye amadosiye y'abandi. Reka nkubwire, moto bayijyanye ureba sibyo? Nyishyura. Maya amafaranga. Ubu nawe ugiye kumbwira ngo yahaye ngo komanda. None se ungejeje nagendanye. Ungejeje nagiye. Nase utari igicucu nakubwiye ngo wambare kasike. Umwana ntaniraga umuntu ngira. So yamuhaye sibyo? Icyurira amadokima. Sawa. Kanange njya kubura n'urwanjye sha. Kandi abamotari b'ikigihe mwabanye ibigori. None wajyanye amadokima ukaza kumuregesha amadokima. Video sizakumarira. Zanakwambura. Wari uduteye ubwoba, narishwanye n'uyu muntu birakemutse yawe. Tugize amahirwe. Ariko hari ubwo nkeneye imbuga. Abapolisi b'iki gihe barataye. Iyo bataguruka igishyitsi barikubita imbere ntabwo byari gukunda. Yewe data we, ntabwo muzi ukuntu byagenze. Muri umugi. Oya mureke mureke. Aya nayu. Aya nayanjye ariko komanda niwe yakuyemo. Niwe yakuyemo. Buri muntu wese ari kugabana. Ari kugabana. Moto nyisubiza kuri sitasiyo. Wesha wesha. None ndakora turabyiga. Tababwira uko byagenze. Ndagengera bwana ngufasha. Ndagengera kuri sitasiyo. Uri kumva? Batanze komanda abati rero hari abantu narifatiye mu gishyamba batwaye moto. Ngo bababarire. Ndavuga ati rero narinzanye na moto n'ibintu byose ndabizanye bamenye 2000. Naravuga ati rero ngo ni bande? Barati ni mama cyane. Ndabati ni mama cyane na bakatoto. Ati ye na ati bariya nyabere mbareba kuri YouTube. Ingo. Aravuga ngo kubera ko nyamara kuri YouTube agase. Aravuga ati rero ko tubababarire nze mbahe moto yanjye. Agatasi kagote gakomeze. Ati mabigarure. Aravuga rero ngo bihwaniyemo. Kora. Aravuga ngo ubwo nze mbaheke namwe mbajyane kuri sitasiyo bafungire rimwe. Aho ngaho. Ngo bamwe mujye aho tugende mbajyane abafunge. Arebe kuri YouTube. Ubwo twese tujyane muri make. Nyine aravuze ubwo nyine mwese nze mbaheke mbajyane mwese mbagezeyo nimara kubagezayo nyine mugire ukuntu mubivugana nyine barabababarira. Utujyane. Sawa nta kibazo katama. Utujyane. Oya katama tureka tujyane. Umva uburyo nabigiye bw'ukuntu ngiye kubacecekesha rero kugira ngo batamenya ibyabaye. Avuga ati rero ubwo mwese ngiye kubaheka none nimara kubaheka inze ningera kuri sitasiyo mvuga ati ferizi tugeze mu ikoni ferizi ivamo zirarenga. Ubu tujye gushaka ahantu duparika mu kimanuka noneho me sawa moto turayizana mu uyu mupolisi azi ubwenge. Ubwo rero ubwo mwese mujyeho. We nta kibazo n'ibyagutura. Nta kibazo kuri komando wewe. Abakomando sari pereme mugira. Oya. Ariko mana we ubwo ngubwo mwese mujyeho. Aho banditse. Tugende. Icara, icara, zimbwa bagenda bakagenda. Icara. Bino bigendane. Byose bifate, byose bifate. Simba.